rwo kugasusuruka TV, urubuga turageza ibiganiro bitandukanye. Uyu munsi nabateguriye ikiganiro kigufi cyane cy'uburyo ushobora guteguramo ifiriti yumutse kandi isa neza. Yumutse kandi isa neza mu buryo bworoshye cyane, bworoheje kandi bwihuse. Rero ugiye kubagezaho iki kiganiro, nitwa Josiane Iradukunda. Muze gukurikira no kwifashisha amavuta n'umunyu turaza gushyira mu birayi, nta kindi turibuze kwifashisha, ubundi ukabona ifiriti yawe yumutse neza cyane. Reka dutangire. Murakoze kubana natwe, rero murabona ko birangiye. Uzabigerageze ujye ukatiramo gatunguru, uzabona ukuntu biba ari byiza cyane. Murakoze kubana natwe rero, njye na Josiane Iradukunda, Imana ibarinde.